Esse ashimwe bene data turi ushimwe imana dawe n'umwanya kuganira ijambo ry'imana kugira ngo ridufashe kandi rishoboze gukomeza gutekereza ku isezerano ry'umwuka wera Yesu yasize asezeranyije itorero. Turasoma mu gitabo cya Yohana ibice 14 umurongo wa 16 kugeza kuwa 18. Haravuga ngo nanjye nzasaba data nawe azabaha undi mufasha wo kubana namwe ibihe byose, niwe mwuka w'ukuri. Ntibishoboka ko ab'isi bamuhabwa kuko batamurora kandi batamuzi, ariko mwebweho muramuzi kuko abana namwe kandi azaba muri mwe. Sinzabasiga nk'imfubyi ahubwo zazaho muri. Amen. Aya ni amagambo cyangwa se ni isezerano Yesu yasize asezeranyije abigishwa be. Aravuga ngo nimara kugera mu bwami bw'Imana nzabuherereza umufasha. Nagira ngo twongere dutekereze ku bw'iri sezerano. Yaravuze ngo iri ni isezerano mbahaye yuko nzabuherereza umufasha uzabana namwe. Uyu mufasha mwuka wera twahawe ntabwo ari uwo w'akanya gato, ahubwo ni umufasha wo kubana natwe ibihe byose. Icya kabiri arababwira ngo niba uzaba umwuka w'ukuri kandi ngo ab'isi ntibashobora kumuhabwa kuko batamuzi, ariko mwe mwizeye muramuzi kandi mwaramuhawe kandi azabana namwe. Ni isezerano Yesu yaduhaye yuko azatwohereza umufasha uzabana natwe kandi azaba muri twe kandi azagendera muri twe kandi ngo azaba ari umwuka w'ukuri, kandi ngo uwo mwuka w'ukuri niwo uzatuyobora mu kuri kose. Yohana 16 umurongo wa 13 uravuga ngo uwo mwuka w'ukuri naza azabayobora mu kuri kose, kuko atazavuga ku bwe ahubwo ibyo azumva nibyo azavuga kandi azababwira ibyenda kubaho. Amen. Umwuka w'Imana tubana nawe azatuyobora kandi azatwigisha inzira tugomba kunyuramo. Rero uwo mwuka twahawe ni umwuka tubana nawo, ni umwuka utuyobora ibihe byose, ni umwuka tugendana, ni umwuka twahawe. Nagira ngo twongere dutekereze kuri iri sezerano Yesu yasize aduhaye, avuga ngo azaduha umwuka w'ukuri uzatuyobora, kandi ngo uwo mwuka w'ukuri azaba ingwate ku buzima bwacu, azabara natwe ibihe byose. Aravuga kandi ngo ntabwo nzabasiga nk'imfubyi, ahubwo nzabohereza umufasha. Umufasha yaraje, rero turabana niwe utuyobora mu kuri kose. Nagira ngo wongere utekereze, ugire inyota wo kongera kugira amatsiko no kongera kuzura umwuka w'Imana kugira ngo abashe kuyobora, abashe kubana nawe mu bihe byose. Imana iguhe umugisha. Amen.